nizere yuko ibintu biri kujya mu buryo nibwo ibintu bigiye gutangira, ariko ubutumwa n'ubu ikintu bita ibiyobyabwenge ni ikintu kibi cyane. Kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina, bano mu biyobyabwenge, banyarwanda bana batoya, leta yacu y'u Rwanda dukangurira kurwanya ibiyobyabwenge ku bufatanye na Rwanda Rwanda kabisa, ku bufatanye na plan. Abaturage b'umurenge wa Kiramuruzi tubahaye ikaze muri irushanwa ry'amagare rigiye kubera hano kuri uyu munsi. Nk'uko mubibona murabona ko abakobwa babukereye, abana b'abahungu babukereye, bagiye gusiganwa kandi bagiye kubereza ibirori byiza cyane. Turi mu munsi mpuzamahanga wo kurwanya ibiyobyabwenge, by'umwihariko akarere ka Gatsibo ntabwo twasigaye inyuma natwe. Ni muri urwo rwego twateguye iri rushanwa kugira ngo abana b'abakobwa babereke ko bashoboye kandi dukomeze muri uwo mujyi wo kurwanya ibiyobyabwenge. Akenshi abana bavuye mu biruhuko, abana b'abakobwa b'abangavu basubira ku ishuri, rimwe na rimwe baratwariye inda mu ngo iwabo. Ubukangurambaga rero nicyo bugamije kurinda abana ibiyobyabwenge. Ubu ni ubukangurambaga bwatangiye ku wa gatandatu w'icyumweru gishize, ariko buzakomeza kugeza mu kwezi kwa 9. Turifuza ko rero abana bacu baza mu biruhuko bakazasubira ku mashuri, ntawe ugiye urumogi rwamwishe, ntawe ugiye atwite. Nagira ngo rero nangize aya masiganwa ku mugaragaro.
Uyu munsi nitabiriye irushanwa byo kurwanya ibiyobyabwenge n'ihohoterwa rikorerwa abana. Aba naritsinze. Ibyo nabagenera abana b'abakobwa dufite uburenganzira mu miryango n'ahandi hatandukanye. Dufite uburenganzira bwo kwiga deko n'ubuyobozi bwacu budushishikariza. Ikindi nababwira ni ukwirinda iryo hohoterwa, kwirinda urumogi, kwirinda n'ibindi bikorerwa mu miryango. Nitwa Ndize Patrick, ni ikipe ya Amasiganwa Generation. Uyu munsi nishimiye gukina isiganwa ry'uyu munsi. Ni amasiganwa amenyereye kuko nsanzwe nyerera ku rwego rw'igihugu amarushanwa menshi, ndetse nari maze n'igihe nitegura shampiyona y'igihugu izaba muri wikendi. Rero nari mpagaze neza, ntabwo byanunguye gutwara ino siganwa. Rero nabyishimiye cyane. Tekinike nakoresheje ni uko hano hantu ndahamenyereye, ni ahantu nsanzwe nitoreza ni mu rugo. Rero nagombaga gutsinda byanga bikunda. Icyo nababwira icya mbere ni ukwirinda ikigare, kugendera mu kigare cy'ababikoresha ukabyirinda, ndetse waba unabikoresha ukagerageza kubivamo, ndetse ukegera n'abaganga babishinzwe bakakugira inama, bakakuganiriza. Ikindi nk'abasiporutifu kubikoresha byo sinzi ko byanashoboka naho wagera, ariko no muri salle niyo utabura umusiporutifu ibiyobyabwenge ntabwo ari byiza ku rubyiruko. Nababwira nuko nabashimira kuba baradutekerejeho, by'umwihariko bagatekereza kuri siporo y'amagare, bikaduha iki kintu kuko ni ubwa mbere bibayeho hano, ubwa mbere mbibonye igihe maze mu mukino w'amagare. Rero ndabashimira kuba baradutekerejeho, ndetse ni iby'agaciro cyane.